Yarabuze. Ariko wajya kwicara nawe kumva byinshi bambe, ugasanga umutima warababaye, afite agahinda ka kandi. None nkubwireme, so abakobwa twisubireho n'abahungu mwisubireho. Kandi noneho harimo n'abandi bangiza ubuzima bw'abandi. Ubu nk'abantu bashatse, aba ari iyo yifitiye umudamu we mu rugo, Aha, icyo kintu yarangiza kimeze akinjira neza. mu buzima bw'umusore, agatangira kumwihesha udusene. Umukobwa akanga na wa musore bambi umufitiye future, akagenda na cya gisaza, kandi cya gisaza nta nicyo kigiye kumukorera. Nanjye aho nakongeraho, saha iyi ngiyi nkamwe babyeyi, bantu bakuru, tubaha icyubahiro cyane, turanabubaha. Ariko saha iyi ngiyi hari ikintu kimwe njya nibaza. Nk'ubu ngubu iyo uje ugafata, uri umusaza, utangiye guhera kuri 50 kuzamuka, ufite urugo, ufite abana, warabyaye nawe, ariko birababaje gusanga wowe mubyeyi ufashe umwana wa mugenzi wawe ukaryamana nawe. Saha iyo ngiyo uba wibaza yuko umwana wawe mugenzi wawe aramutse abimukoreye, wowe wabyiyumvamo ute? Niba wumva byakubabaza, bibaye bishoboka nawe ku giti cyawe rwose ushobora kwihangana ukagerageza ugahinduka. Niba wumva umwana wa mugenzi wawe ushobora kumukoresha ikintu nk'icyo ngicyo, ibaza ari umwana wawe bari gukorera ikintu nk'icyo ngicyo. Wumva kofi, baragenda bakishyiramo ikintu kivuga gitya ngo: "Njye ndashaka akana gatoya kansubizamo amaraso." Mwa babyeyi mwe bariyo, kandi iki ntabwo kigendera ku bagabo gusa, n'abagore bariyo nyine. Abo baribagiwe ukuntu igihugu gikwiriye kumera. Ubyiriye umwana arangana nkanjye nangwa se arangana nkawe, ariko nta nubwo utekereza ku buzima bwe ngo umenye ngo: "Ariko uyu muhungu wanjye ndamukunda, uyu mukobwa wanjye ndamukunda, ndamwifuriza ubuzima bwiza." Nk'ukuntu wumva wifuriza uwawe ubuzima bwiza, please, n'umwana w'ahandi nawe mureke, muhe ubuzima bwiza. Nta mpamvu ukurira ibirwara byawe kandi ugashaka kubisiga umwana wa runaka kubera yuko wowe ufite amafaranga. Ujye umenya ngo icyo ubiba nicyo usarura. Uyu munsi nubiba kwica nabi umwana w'abandi nabi, ejo nabi Imana izakoresha undi muntu kugira ngo yice nabi umwana wawe. So babyeyi bambi, turabasaba, abagabo bakuru, murekere aho kudutereta, kutubuza amahoro kandi mufite abagore banyu mu rugo.